Yesu nashimwe bene data dusangiye urugendo rujya mu ijuru imwene so wambaje Emmanuel kandi ndatekereza ko dukomeje gufatikanya urugendo rwo kutugeza mu ijuru ubundi byose turimo bizarangira ibintu byose ujyamo kubyo kugenda ujya ku kazi imibabaro ufite ibibazo wibaza bizarangira noneho rero nibirangira abantu bazajya kwandi bazajya hehe cyangwa se abariho imbere yacu babahe ibyo byo bituma rero mpara nkubwira ngo rimene data usangire urugendo rujya mu ijuru nuko nzi neza ko urugendo rw'ubuzima rw'ino ruzarangira tukomeza kuba mu buzima butagira iherezo uyu mwanya rero nagira twibukiranye ko turi Pentecote Pentecote ni umunsi twibuka ko itoro ryavutse kandi itoro rigahabwa ubushobozi bwo kunesha Satani ndetse no kwamamaza ubutumwa bwiza none rero nashaka kukubwira ko burya kujya umuntu abe umuhamya abe umuntu wa guhagarara akavuga Kristo adafite soni bisaba kagira imbaraga zo kubikora niyo mpamvu dufite abantu benshi usanga umuntu ari umukire afite amafaranga ariko afite abantu babana badakijijwe noneho gukizwa umuntu akumva ari ibintu bito kubuziranye na Yesu ukumva ni ibintu bitoya kuburyo utabihamya mu bandi ubwo rero cyo nshaka kukubwira hakanya ndashaka kukubwira ko ikintu gituma bidashoboka ni ukubura imbaraga z'umwuka wera tujye kureba urugero rw'umuntu umwe witwa Nikodemu mu bice bitatu muri Yohana nawe yari umuntu ukunda Yesu ariko ngo rwihishwa usomye gatatu muri Yohana umurongo wa mbere nkageza kuri kabiri haranditse ngo hariho umuntu wo mu bafarisayo witwaga Nikodemu umutware wo mu Bayuda uwo yasanze Yesu nijoro aramubwira ati mwigisha tuzi yuko uri umwigisha wavuye ku Mana kandi ari nta ubasha gukora imenyetso uyu ukora keretse Imana iri kumwe nawe umvugo buhamya aravuze ngo tuzi ko bakambwire ko uyu Nikodemu yari dokiteri muri teoloji yarize ari n'umuyobozi mukuru ariko arangije arebye iyo Yesu akora kandi yabivuze mu bwinshi yavuze ngo tuzi neza yuko wavuye ku Mana nawe utekereza uwo n'umufarisayo abivuga kandi njye ambwira ati kandi uri umwigisha ariko tuzi ko uri umwigisha wavuye ku Mana we yari umwigisha nyine wo mwisi tuzi ko uri umwigisha wavuye ku Mana nicyo kintu yamubwiye angije amusubirangira akomeza amubwira ati ngo kandi nta ubasha gukora ibimenyetso ujya ukora keretse Imana iri kumwe nawe ni ibintu bibiri nta wakwigisha nkawe keretse Imana iri kumwe nawe icya kabiri ntabakora ibyo ukora keretse Imana iri kumwe nawe iki rero yasanze Yesu nijoro impamvu zatumye niko Yesu nijoro ni ukubera ubwoba bwo gutinya Abayuda gutinya sosiyete ubukristo butagira imbaraga z'umwuka niko bumera ni ubukristo bufite ibyo bwemera bufite ibintu buzi kuko nabe hari ibyo wemera hari n'ibyo uzi ariko kubera ko nta mbaraga ugira zo kubishyira mu bikorwa ukumva utavuga Yesu weruye kuko ufite ubwoba iyo rero tuvuga ngo Pentecote imbaraga z'umwuka wera niziza kugufasha guhamya ibyo wemera mpamvu Yesu yavuze ngo icyakora muzabagomba kumpamya muzahabwa imbaraga nangiza mpinduka abagomba kumpamya ni ukuvuga ko kugira ngo uhagarare uhamye Kristo bisaba imbaraga zo kubikora uyu mwanya rero njya kubwire ngo Pentecote turimo twitegura twahawe dutuyemo yaje gukemura ikibazo cyo kugenda umuntu asesera nijoro ukagenda hawe wabona hari abantu ukumva Yesu wa nijoro ukumva ari ku manywa nta Yesu ariko nijoro ufite Yesu mu bukwe nta Yesu muri bene wanyu bakomeye nta Yesu gusasira nijoro biterwa n'iki nuko nta mwuka wera turi cyo Yesu yamubwiye abura cyo Yesu yamubwiye abura nicyo nawe ubura nubwo atatwiramubwiye ngo Yesu aramusubiza ati ni ukuri ndakubwira yuko umuntu utabyawe ubwa kabiri atabasha kubona ubwami bw'Imana umvise ukuntu Yesu yamubwiye ngo umuntu utabyawe ubwa kabiri ntabasha kubona ubwami bw'Imana yashatse kumubwira ngo urashaka ubwami bw'Imana nange uranshaka ariko ari ikintu ubura urabura kubyarwa ni ukuvuga ngo kubyarwa ni iki ni umwuka nuvuga ngo kubyarwa ubwa kabiri umva yabyawe bwa mbere yabyarwa na se na nyina ariko aramubwira ngo nutabyarwa n'umwuka wera nutabyarwa n'imbaraga z'Imana
ngo uranshaka uzageza nijoro tuzabona ubwami bw'Imana. Tuzakomeza ku munsi w'ejo turebera hamwe uko yamubwiye bizagenda. Nikodemo araza kuvuga ati senzavuka nti. Nikodemo araza kumva bishaka avuga ati ndashaka gukurikira umbere nuko mvuka. Nawe ukeneye kumenya uko byaga ubwa kabiri. Imana iguha umugisha. Ndashaka kukubwira ko biterwa n'uwakubyaye. Biterwa n'uwakubyaye. Kuko yifaza nitubereba ku munsi w'ejo azamubwira ngo kibyarwa n'umwuka n'umwuka, kibyarwa n'umubiri n'umubiri. Nukuvuga rero ngo uburiya twaravutse turi abantu twabyawe n'umubiri, turi abana b'umubiri. Dukeneye kuvuka ubwa kabiri. Biterwa na so, biterwa n'uwakubyaye. Imana iguha umugisha muri Pentecote. Umenye ikintu ubura, ukwiye kumenya ikintu ubura. Icyo ubura ni iki? Gituma utavuga Yesu, gituma utamuhamya, gituma wumva guteye isoni, gituma wumva Yesu aguteye ikimwaro, bitewe n'aho wageze, n'amafaranga ufite, n'amashuri wize, na sosiyete ubamo. Yesu ku buryo utashobora kumushaka ngo umuvuge ku manywa. Yesu wa nijoro turamwanze. Pentecote guha imbaraga zo kuvuga Yesu. Utari uwa nijoro utasesera Yesu ku mugaragaro. Pentecote ikintu yamaze rero yatumye intumwa za Yesu ziva mu cyumba hejuru ho zari zihishe zirahagarara kuri ku musozi ziravuga ziti tuvuye mu bwoba, tuvuye mu ntege nke. Nawe ukeneye guhanga imbaraga zikuvana mu ntege nke. Imana iguha umugisha kwifashisha Pentecote nziza ikuvana mu bwoba no mu ntege nke. Twahawe umwuka w'imbaraga, tutari umwuka w'ubwoba, umwuka w'imbaraga. Imana iguha umugisha, urakoze cyane.